niba warakoze Monolix, ndavuga niba warakoze Monolix airdrop ili ya Telegram mini game tap tap to earn, hanyuma ukwiye no kureba iyi video, kuko iyi video niyo final confirmation niyo ngiye kuguheramo amakuru kandi yizewe hanyuma kuri Monolix. Ego, hanyuma rero ngira ngo nyine ubwo nawe kuri dashboard yawe uri kubona ko byabaye gutya, nakoze video ku munsi w'ejo niba atarejo bundi, ndi kuguha update z'ibyo wagakwiye gukora kugira ngo nibazaduha amafaranga mu by'ukuri tuzayabone. Hanyuma se niba byagenze gutya batwemereye kubikuza, turasabwa iki kugira ngo tubikuze? Ego, hanyuma rero hano nkora video tutorials zikwereka uko wakorera amafaranga kuri internet na gishoro. Niba ushaka kuba uwa mbere, kanda kuri subscribe iyi video, uyihe like, ubundi umaking sure ko wa joininze na Telegram channel yitwa How to Get Paid, kuko niyo nangiramo small update nashobora gutanga hano kuri YouTube, nzishyira muri Telegram channel How to Get Paid cyangwa se muri group ya WhatsApp yitwa How to Get Paid. Link zose ziri muri videos description box. Hanyuma rero hano kuri Monolix njyewe uri kubona ko nifitiyeho token zingana na miliyoni 34 n'ibihumbi 36534. Izi nizo token mu by'ukuri nabashije gukorera mu gihe maze ndi gukoresha iyi Monolix Telegram mini app. Hanyuma hano uri kubona hari withdraw button, hari boost balance, hari connect Tony wallet, hari complete all task. Kwenda duhere hano turebe ko twakoze task zose muri update nabahaye ejo. Nababwiraga ko mugomba gukora izi task zose, uri kubona niba twarazikoze zose bagiye kuduha bonus ya token miliyoni 15. Yakanze hano kuri check turebe ukuntu biri bugende. Task is done, ari kumbwira ko task zose mu byukuri nazikoze, bakansaba gutegereza amasegonda 10 gusa. Ndabona hasigaye amasegonda rimwe, amasegonda 0. Reka ngaruke kuri check tulebe. Baransaba n'ubundi gutegereza amasegonda 15. Hanyuma reka tuze kuri iyi button y'ingenzi ya wallet. Hanyuma uri kubona ko hano hariho deposit button yonyine na withdraw button iriho. Ibyo tubyihorere, reka tugaruke hano kuri mine tuze hano kuri withdraw balance, nicyo kintu kingenzi. Uri kubona ko kugira ngo mbikuze izi Monolix zanje bari kunsaba ko ngomba gukora deposit ya 1.5 ton. Hanyuma aya ngaya ni nk'amafaranga hafi 10,000 cyangwa se 9 gutyo y'amanyarwanda. Reka nze njye kuri Monolix community turebe ubundi ntibiki batangaje bijyanye n'iyi withdraw information. Uri kubona ko hano bavuze ngo last hour of mining, get ready to withdraw your mined balance to Monolix boot wallet. Connect your wallet, web3 or address to keeper. Pay the withdraw fee within turn, which will be refunded after description. Get your priority ranking balance plus refill amount paid fee. Uri kubona ko hano mu byukuri ikintu bavuze ngo hari hasigaye nyine isaha ya nyuma kugira ngo bahagarike mining, kuko mining babanje kuyihagarika. Uri kubona ko hano bahise bavuga ngo nyine the mining session is over, now it's time to harvest your tokens. Hanyuma ikintu cy'ingenzi rero bavuzemo hano cyangwa ikintu kuye kumenya nuko bavuze ngo urabanza wishyure withdraw fees muri tone. Ariko mubonye ko bambwiye ko
nsabwa kwishyura 1.5 ton amafaranga navuze ko ari nk'ibihumbi 900 y'amanyarwanda. Hanyuma hano bakambwira ko bazayansubiza nyimara kwakira ziriya monolix zanje. Hanyuma hano bakomeje bavuga ngo description priority will be given to those who withdraw iriya dani address. Hanyuma bakavuga ko nyine ngabantu bazabikuza mbere y'abandi aribo bafite nyine amahirwe yo kuzabikuza gusa, ariko nuko nakubwenga ibintu by'ingenzi ukwiye kumenya hano, nyine ni ibintu by'ingenzi byatuma utayoba. Mu by'ukuri Monolix ni scam 100%. Ngira ngo nangira iyi video nakubwiye ko iyi ari yo final confirmation, bitewe nuko aya makuru ngiye kuguha mu by'ukuri ngiye n'ubwa mbere nari ndi kuvuga hariya kuri Pixel Tap ko badusabye gaz fee ya 0.5 badusabye igice cya toni. None hano ho bari kudusaba toni ahubwo ni igice. Imagine ahantu naboneye kari scam nuko batubwiye ngo which will be refunded after description, ngo nyuma yuko tumaze kwakira izi monolix token zacu ngo bazadusubiza iliya withdraw fees. Aha ni ukubeshya. Ndetse nyine reka nsubire wenda hariya kuri boot. Ego uri kubona ko njyewe bari konsaba toni imwe n'igice kuko nyine mfiteho udutokeni dukeye. Nawe wenda uze kumbwira muri comment ese bari kugusaba withdraw fees ya toni zingahe, ese kandi ufiteho tokeni zingahe. Hari umuntu ufiteho miliyoni 300 za tokeni, nabonye bamusabye withdraw fees ya toni 5. Hari n'undi nyine buri muntu bari kumusaba withdraw fees ya toni bitewe n'ingano ya tokeni afite. Umuntu ufiteho tokeni nyinshi bari kumusaba n'ubundi withdraw fees iri hejuru. Ego nibyo ngibyo. Aba bantu mu by'ukuri ni abasikamaz, mugomba kubirinda cyane. Hanyuma ubundi njyewe navuze ko izi Telegram mini app za tap to earn mu by'ukuri inyinshi zaje zigana Notcoin. Yego zikirageza nyine wenda kuko zari zimaze kubona ko hari abantu bamaze kwizera Notcoin ndetse n'inzira yakoresheje kugira ngo itange amafaranga. Yego baje nyine bihishe inyuma ya Notcoin bagerageza kwigana uburyo yakoresheje. Mu by'ukuri abenshi byagiye binabahira, ariko mu by'ukuri ababo ni abasikama 100%. Wenda hariya kuri Pixel Tap ntago navuga ko bari abasikama 100%, ntago navuga ko cyase ntago nakomfaminga ko Pixel Vasta sa Pixel Tap yabaye scam 100%, kuko haracyari update negereje. Ariko ibi bintu byo Monolix ikoze ni ubwa mbere mbibonye. Mwibuke hari n'abandi bantu ego bari baragiye batanga toni zabo muri phase ya mbere ngo bari kudoublinga balance yabo, nabonye nabo bari kurira cyane kuri Twitter. Nushaka nawe uze kujyayo rwose urebe kuri Twitter, hari abantu benshi bari kurira cyane ko Monolix ibashije kubambura. Hanyuma rero njye ntago ndi financial advisor 100%, nubwo nshobora kukugira inama z'uburyo wakwitwara nyine financial igihe mfite amakuru yizewe. Ariko hanyuma wowe niba ushaka kugerageza iyi Monolix, n'uburenganzira bwawe kuba wakishyura withdraw fees zawe igihe ushaka kumenya ibyari byo, ushaka kwiga experience nga hari simbize, mu burenganzira bwawe. Gusa njyewe nshingiye ku bumenyi mfite, nshingiye no ku byo mbonye hano kuri Monolix, aba ni abasikama
ijana kwijana gusa ariko ni ijana kwijana ku giti cyanze. Niyo mpamvu navuze ko wenda wowe nuba ushaka kugira iyindi experience cyangwa se niba ubona atari abasikama ijana kwijana, wishyure iriya withdraw fees kugira ngo urebe mu by'ukuri uko bizagenda. Hanyuma rero ngibi ibya Monolix, nta nubwo navuga ngo nzongera kwireba hijisho, ahubwo ngiye gukomeza ndebe kuri Pixelvas. Ego ndi kujya nyigarurira icyizere bitewe nuko hari update ndi kujya mbona, nawe nzakugezaho ukareba ibyo ari byo. Hamster Combat erega ubundi uretse kuba aba bantu wenda ari ibisambo cyangwa se nabo utamenye uko bameze, ubundi nago waba ufite community ingana nka miliyoni 75, ubwo ndavuga kuri Pixelverse, nago waba ufite community y'abantu bangana na miliyoni 300, ubwo ndavuga kuri Hamster Combat, ngo nurangiza ubambure. Icyo gihe ni wowe uba wihemukiye, kuko baramutse baduhaye amafaranga twabizera, bigatuma amakampani menshi akomeye cyane ku isi abayoboka bakayamamariza kuko bakurikirwa n'abantu benshi. Ndagira ngo nkubwire ko ubundi kintu cya mbere n'abantu. Ubwo rero bajya bavuga ngo umwanzi arakabura abantu, ubwo rero ntabwo waba ufite inshuti, nawe ntabwo waba ufite community y'abantu benshi ngo nurangiza ubahemukire, ahubwo ugerageza kubongera, ugerageza kububakamo icyizere. Niyo mpamvu rero wenda mvuga ko iyi Monolix yo ni scam ijana ku ijana, ariko yo nta n'abantu benshi yifitiye, ariko Pixelverse, Hamster Combat ntago bashobora kudescaminga. N'ubundi nabo mu by'ukuri baba badatekereza neza cyane, kuko ego bavuze ngo bagiye kudescaminga ariya amafaranga twabinjirije, mu by'ukuri nabo ntago baba bigiriye neza nyine, kuko baba biyubakiye izina ribi kandi baragize amahirwe bakatubona nka community yabo. Ubwo rero Hamster Combat yo nabonye barazanye kariya kantu ka achievement, hari update naguhaye, hari n'indi update ndi kuguteganyiriza kuri iriya achievement. Mu by'ukuri ibintu wagakwiye gukora kugira ngo ubashe kuzamuka mu zindi levels cyangwa se ubashe kubona izindi envelope, ziriya envelope cyangwa se kariya envelope, ubundi envelope buba ari ubutumwa bw'ibanga. Niyo mpamvu rero hari izindi update mufitiye kuri iriya envelope cyangwa se kuri buriya butumwa bw'ibanga wahawe na Hamster Combat. Hanyuma kora kuri subscribe, making sure ko wakoze no kunzogera iyi video, uyihe like, ujoining Telegram channel na groupe ya WhatsApp byitwa How to Get Paid. Nk'uko nabibabwiye tubonane muri update mbafitiye. Ciao ciao, bye bye.